nkunda gukurikirana inyigisho za Paul Gitwaza itorero icyo naribwira muri iyi minsi ni ukuba maso buri muntu ku giti cye akabera maso ubugingo bwe niba yarakiriye Kristo agomba kwihanganira ubuzima bwose ahura nabwo agakomeza nkunda Joyce Maya Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi b'Irembo Ryera TV amazina yanjye yitwa Bruce nishimiye cyane ko tujye kuganira n'umukozi w'Imana n'ubwo dufite kuri kamera muri kureba afite ubuhamya bwinshi cyane Imana aho yagiye mukura ibintu Imana yamukoresheje mu buzima bwa buri munsi kandi afite gihamya cy'uko Imana gikora imirimo mu buzima bwe amazina ye azwi ku mazina yitwa Nireda Tiva afite abana batatu ubwo na afite abahungu babiri n'umukobwa umwe afite n'umutwaro umwe of course afite impano nyinshi zitandukanye cyane afite umuhamagaro ni umuvugabutumwa ni umunyamasengesho hari byinshi Imana yagiye mukoresha cyane ateranira ku itorero ryitwa Bibare ryabaye Bibare cyangwa se icyari ADPL cyangwa se paruwasi cyabaye Bibare itorero rya Bibare murabizi cyane habaye ubyutse bukomeye cyane muri za 1998 Imana yagiye bakoresha imirimo n'ibitangaza muri kiriya gihe cya kera rero turamwakiriye kuri kamera muri kumubona wiriwe neza mwiriwe yesu ashimwe ahimbazwe amakuru ni meza abana bambaye neza murakoze bambaye nk'ababishop murakoze bishimiye kukwakira murakoze abantu wabibwira gute birenze ibyo navuze kuri wowe numva nta birenze ibyo wavuze numva bihagije urakoze cyane abumvishije cyangwa se abumvishije uyu mumama cyangwa se uyu mukozi w'imana waza kumva cyane kurutaho afite ubuhamya bwinshi cyane nacyo cyamuzanye cyane kugira ngo adusange se ubuhamya bwe icy'imana yamukoreye mu buzima bwe n'uyu munsi none ibyo gikora mu buzima bwe ese ubuhamya bwawe bugabanyije mu buhe buryo cyangwa se ubutanga mu buryo buhera hehe iby'imana ndi gukoresha iby'imana yagiye inkoresha ntangira imana impamagara ishyira mu gakiza avaho ngaho nkagera mu gihe cyo gushaka nkava mu gihe cyo gushaka nkinjira mu rugo nyine nkagera mu gihe cy'uko ubu ngubu mfite umutware n'abana bitsi na byombi rero tukiganira ari kutubwira ngo ajye kutubwira ubuhamya bwe aho yahereye cyangwa se uko byatangiye yase ubuhamya bwe bumeze gute mu yandi magambo utangira gute n'ibyiki Imana yamukoreye mu buzima bwe n'ibyo ashimana cyane aho Imana imugejeje uyu munsi wa none ese ubuhamya bwawe ubuzima twahoze tuganira mu kanya gatambutse uri kumwe ibijyanye n'urushako rwawe ese ubundi watugirira muri makeya ushaka kubwira umeze gute watangiye gute iby'urushako byagenze gute ngo uhure n'umugabo byari bimeze gute watubwira muri make mu ntangiriro kugeza uyu munsi wa none iby'urushako rwanjye byari bikomeye kugira ngo mure n'umugabo imana ikimpamagara mfite imyaka 12 yarambwiye ngo mu buzima ntuzigere usengera umugabo ndamuguhaye ndavuga nti n'ubundi imyaka mfite nta mugabo nkeneye mbayaho ndarindiriye imyaka iba myinshi kugeza ubwo nagize imyaka hejuru ya 30 ariko hagataho aho Imana yambwiriye nagiye mpura n'abasore bandambagiza Imana ikampakanira ngo sibo ubundi ntibaboneke nkomeza gukorera Imana kubera numvaga nta kintu bimbwiye kubera ko Imana impamagara yampamagaye ndi muto numva sinshaka umugabo nta kindi kintu nkeneye ukira ngo abasore bakiza cyangwa sigiye bazaga wabwiranizaga nk'iki kandi kubera bazo iki Imana yakubwiye wabasubizaga mu buhe buryo wababwiraga mu buhe buryo bwo kugira ngo bakubikureho ndibuka igihe kimwe umusore waje bwa mbere naramubwiye nti ngenda cyari muto ni kandi mfite isezerano ryo gukorera Imana cyane nkiri umukobwa ntubwo rero kubwizo mpamvu ndumva ntaragera igihe uwa mbere niko namubwiye n'abandi nkajya mbahakanira abandi bigapfa abandi kubera ko numvaga ntabifitiye umwanya nkabyihorera cyane ariko igihe cyaje kugera kiza kugera abantu bakajya babinshishikariza cyane ibyo gushaka ariko hagati aho nsubiye inyuma icyo gihe Imana ivugana nanjye nari umukene cyane Imana impamagara nkajya ngenda n'amaguru mvuye Kimironko n'amaguru mfite bibiliya mu gashashi nkajye ngana Nyabugogo
urabyumva ko ni byoroshye kuva kimwe n'abantu bakagira nyabugogo abantu bahaza abanyakigali barahazi nahantu hari hari cyane nahantu hari cyane umeze tubwire nayo nageraga nyabugogo nkagenda nkageraho bita kugita ikinyoni nkazamuka ngiye mu vumo bwaho gusenga bwa njangwane ngasenga niba ari iminsi ibiri ngayisenga nkayirangiza nkazongera nkagenda n'amaguru urumva bwari ubuzima bukomeye ariko muri uko kugenda n'amaguru nagendaga nsenga nkumva amavuta haleluya nkumva amavuta menshi nkumva ndanezerewe noneho iyo nabaga ngeze nkakakira natangiraga kumva ibihe byiza kuko navaga kimironko nkamanuka hasi nyabisindu nkambuka nkagera Kakiru nkambuka Kakiru nkagera mu Kimicanga nkakomeza nkagera mu Kimicanga ariko nkumva ndabinezererewe nkumva mfite ibihe byiza ariko icyo gihe narasengaga nkumva ijwi haleluya nkumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo humura igihe kizagera uzajya utega imodoka kandi igihe nikigera nzaguha n'imodoka ntayirama ariko ubu ndatega uko nshaka ubwo ubuzima bwararangiye Imana yarampinduriye hari abantu benshi bashidikanya ku ijwi ry'Imana cyangwa se bibabwiye ijwi ry'Imana riravuga ese waduha nk'ubuhamya bumeze gute Imana ivuga gute iyi ijwi ry'Imana ije riba rimeze gute nk'uko wavuze ngo Imana yakubwira ngo humura ngo nzaguha uburyo uzajya utega cyangwa se uzabona iyawe ese ivuga mu buhe buryo ivuga mu buhe buryo binyuze mu buhe buryo wagufasha Imana ukuntu ivuga nta muntu wa umuntu wese mugendera mu buryo bwe umuntu wese mugendera mu buryo bwe hari uburyo nari naramenyereye kumva ijwi ry'Imana nkumva umunezero mwinshi nkahita numva ijwi nkahita numva ndahindutse nkumva ijwi rituje rimeze nk'amazi asuma rikambwira ngo humura mwana wanjye amen nuko bigenda ariko umwe wese Imana ifite ukuntu ivugana nawe. Waje no gukomeza ugera aho usengera twageze ku by'abasore bazaga kukureba wari ugeze aho ngaho kutubwira uburyo wageze aho ubura n'umufasha wawe mu buryo bumeze gute nyine wari ukiri kutubwira ukuntu naje guhura nawe rero hari hashize imyaka myinshi abantu bambwira ati kuko bavugaga bati kibonke ariko se gukorera Imana ukaba ufite ubuhamya bwiza kubera icyo utabona umugabo kubera iki Imana itaguha umugabo hari umuntu wambaje arambaza ati Imana ubundi mu buzima kukorera Imana ukaba tubona wirinda ufite ubuhamya bwiza ikintu Imana yagukoreye ni igiki nakundaga guhora nseka nkahora namura nkavuga ntisha ndi ku rutonde ninjye nizeye ko Imana izangirira neza uko bizagenda kose nizeye Imana izabikora igihe cyaje kugera rero urumva nabonaga abagabo bamwe Imana ikambuza ngo ntabwo ari abo nsubiye inyuma gato naje kubona umugabo turakundana ariko mbere yo kugira ngo dukundane Imana irambwira ati uriya mugabo nawe ntabwo ari uwawe ndavuga nti njyewe imyaka mfite ntabwo ndi bujye kumuhakanira ndababwiza ukuri ndababwira imbaraga z'Imana z'ibyo nabonye ntabwo ndi bujye kumuhakanira ngo Imana yabyanze ni niba ari wowe uzamusanga Imana iramugenderera iramubwira ati uriya mukobwa ntabwo ari uwawe aza kumpakanira mu nyuma y'uko kumpakanira rero nabaye mu kindi gihe Imana irambwira ati nsenga nkureho igikuta kibatandukanya n'uwo muzabana hari igikuta kibatandukanya ariko senga usenge cyane nkureho igikuta naje gusenga Imana ikuraho igikuta Haleluya. Oh haleluya. Imana yaje gukuraho igikuta turahura. Imana yari yarambwiye ijambo rikomeye urumva urabona ko ndi munini ukungana. Nkiri n'umukobwa nuko nanganaga. Ese wari ufite nk'ibiro bingana ubwo ujya gushaka? Nari mfite nk'ibiro nk'ijana na bitanu. Kuko menyana n'umufiance wanjye nari mfite ibiri ijana na bitanu ariko urumva twamaranye hafi umwaka nkeka ko nari mfite n'ijana na cumi kubera umunezero nari mfite n'umunyamasengesho ni umuvuga butumwa ese uri kumva urugendo rwe rwo kugira ngo ahure n'umugabo n'uko rwe bimeze uyu munsi wa none afite umugabo afite n'abana arubatse kandi urwo rwe rurakomeye ese uyu munsi wa none mubanye gute n'umutware wawe mumeze gute mubayeho mu buhe buryo tubayeho neza nta kibazo umugabo wawe nawe ni umukozi w'imana nawe ni umukozi w'imana akunda imana akora n'indi mirimo ariko nawe ni umukozi w'imana
nawe ni umukozi w'Imana gusa mu bundi buryo ni n'ubutumwa arabuvuga ariko nawe ni umukozi w'Imana urakoze cyane muri gukomeza mwumva mwumva mama y'Imana yagiye mukorera ni byinshi cyane uzaye mutuma azi ikibazo kirangwa kivuga ngo ese uyu munsi wa none wowe ukora iki ngo udasanzwe wivuge apart yo kuba uri umukristo kandi usenga n'ubwo buzima bw'umubiri wa mu bundi buzima busanzwe nkorera imana muri iyi minsi gusa munda Joyce Maya. Joyce Maya. Muri kumva ko umuntu w'umusirimu ntago kubona umama ukwigira Joyce Maya byanze bikunda ari umusirimu. Ese Joyce Maya ni iki mukundira? Icyo mukundira nuko akunda guhugura, agakunda kwigisha abantu uburyo umuntu yava mu byaha, agakunda kwigisha uburyo umuntu atagomba kubivamo. Agomba niba yarakiriye Kristo, agomba kwihanganira ubuzima bwose ahura nabwo agakomeza. E na mubaza byinshi cyane. Ndabizi neza ko Imana ikora imirimo itangaje kandi Imana iri gukoresha abantu. Ndagira ngo usubire inyuma mu buzima gatoya, hanyuma Imana nyine yagiye gukura n'ahandi hose. Iyo uharebye cyangwa usubiye ibyo ukuntu hameze, uburyo hari hameze, mu magambo maremare, Imana yahagukuye cyangwa se yahagukuye. Ni iki uha agaciro mu buzima ku Mana kugira ngo yagukure aho hantu mu buryo bwari bumeze bwose Imana yagiye gukoresha cyangwa se igukoresha muri ubwo buryo bwose. Ese Imana wayisobanura gute Imana ni ngari ni ndende ukuntu nayisobanura mbona ari Imana ikomeye mbona ari Imana ishoboye ikindi mbona Imana itarobanura ku butona abantu bose irabumva kandi ikabemera mu buryo bwabo mutware wanjye we yateraniraga ikikondo ka rugira tumenyana ariko ubu ateranira ku muyumbu ese ubura n'umugabo wawe cyangwa se ubura yateraniraga ka rugira we yateraniraga bibare cyane tugira Yesu tubwire uburyo mwahuye n'umuntu wa ka rugira wowe uba mu bibare mwahuye gute mwahuye mu buhe buryo mwahuye gute nyine bidusobanuye uburyo twahuye nari maze igihe nsenga kubera Imana yari yambwiye ngo nzanywe no kugukorera igitangaza gikomeye gisiga amateka kugira ngo abantu babone ko wankoreye noneho muri icyo gihe Imana yari igiye kunkorera igitangaza nyine cy'ubukwe nari mfite abasore benshi noneho ndasenga ndavuga Mana sinshaka kugwa ku munota wa nyuma ngira inama y'icyo nakora umpitiremo umusore wumva ushaka Imana irambwira ngo ngiye kuguhuza n'uwo muzabana kandi urumva nari mfite abandi benshi hanyuma rero nari ndi mu masengesho telefone umuntu umwe umuyobozi w'icyumba ndamuhamagara arazwi ariko ndumva nashaka kumuvuga naramuhamagaye ndamubwira ntumeze uti arambwira ati meze neza atahubwo dusenga uno munsi uze kuza utubwiriza atantumi atamaze igihe abinteguje ariko ubundi urabizi ko umuntu ntago yakubwira ngo ejo uze kuza ntago ubundi bipfunda gukunda ndavuga nti ndiyumvamo ibihe byiza nta kibazo ntinzaza ndagenda njya aho hantu naragiye nkorera Imana bigenda neza aho hantu rero niho nahuriye na wa mutware wanjye yaje kuhateranira tuba turamenyanye uburyo twamenyanye twakoze umurimo w'Imana turangije bajya kutwakira hirya tumaze gukora umurimo w'Imana nawe baramuhamagara nawe araza rero anyaka nimero za telefone numvaga ari ibisanzwe ambwira ko nawe ashaka kuzantumira nawe yakoreraga Imana
yakoreraga imana aho ku mudugudu ahahoze kuri paruwasi ya Karugira nta kibazo ngiye kumva numva ramamagaye ndashaka kuzaza mbwira mbere nditegura njyayo nawe mbona ubwo icyo giye natangiye kubona ibintu byinshi byerekana ko ari we icyambere urumva twaratashye ni benshi bari banyatse nimero uri umukozi w'Imana abantu bafashijwe benshi bakwaka nimero ni benshi bari banyatse nimero turataha ngeze yarambaza ati wageze y'amahoro sinavuga ni ko nta wundi muntu ujya mbaza uyu muntu yaratangiye kunkurikirana ndabyihorera arampamagara ngo nzaza aho ngaho nabwo noneho aramerekeza angeza kuri taxi nabwo ngezeyo arampamagara ariko nari mfite abandi imana yari yambwiye ati ngiye gukuraho igikuta bari yasibo ngiye gukuraho igikuta cy'umuntu muzaba cy'umuntu muzabana mubonane kugira ngo mubane kuko igihe kigeze ukiraho ngaho wari ufite abandi bagushaka bari bameze nk'abo bagushaka ese ubuzima bwo kugushaka cyangwa ubuzima bwo kugushaka iyo bazaga bazaga ni ukuvuga ko bahari babaga ari abantu bashyize ku ruhande ukababwira ngo ubureka nzababwira cyangwa babaga ari abantu ufite nk'aho ariko uziko umunsi umwe wongera guhura n'umuntu wawe oya nari amabwiraga nti ngende umuntu w'Imana reka nzabanze mbaza Imana kuko nagiraga ubwoba bwo gushaka nabi ngashaka umuntu naratinze kandi ngashaka umuntu Imana itemera narababwiraga reka tubanze dusenge nzabaha igisubizo nkajya imbere y'Imana ngasenga nti Imana sinshaka gutsindwa ku munota wa nyuma kuko mbona ko igihe kigeze hanyuma rero uwo munsi muri ayo masengesho ni nafashe amasengesho y'igihe kirekire nibwo Imana yambwiye ngo ngiye gukuraho igikuta cy'uwo muzabana ngiye gukuraho igikuta nuko byagenze kwa mama Karabo Nasia mama Karabo umwana wanjye w'imfura yitwa Karabo Nasia uraza kubuzwa wadu Nasia bisobanura iki bisobanura ni inshinga ituruka ku bintu byiza Nasia iva kuri nice nice mbese bituruka ku bintu byiza Nasia umusirimu cyane uramwumva kandi murumva ko Imana yabashoboje cyane sindagira ngo turacyakunda tuganira uraza kugira ngo uze gufasha abantu bari turacyaza bakurikiye Irembo Ryera TV abantu badukurikira umunsi ku wundi ni byiza ubuhamya burabafasha kandi burabashoboza iyo umuntu yumvishe ubuhamya ku buryo umuntu yanyuze mu gihe rwo kugira ngo abone umukunzi abane cyangwa se imisomere abana ishobora gufasha abantu cyane ese wari umeze gute watekerezaga iki iyo waryamagaga ibitekerezo by'umuntu bishobora kuza muri we iyo waryamaga agati ya myaka yo kugira ngo ubone ubone n'umugabo kandi bakunda kuvuga ko imyaka yageze kugira ngo umuntu ashake ako ntago bigendanye ku bihe abantu batekereza ko iyo myaka iba yarageze aka abantu batekereza mu ruhande rwabo ese watekereza gute wumvaga iyo waryamaga wumvaga umeze gute muri wowe njyewe kubera niwumvaga wihebye niwumvaga mu yo yarakabwo kwiba gatokaje kakongera kakagenda wenda usenze kubera yuko nabaganiriwe mu murimo w'Imana naryamaga ndushye kubera Imana yajyaga imbwira kubera urumva nari munini ariko abantu bakambwira ngo kubera ibyo biro nishora kubona umugabo noneho ngasenga Imana ikambwira ngo nzagushyigikira nzashyigikira ibiri muri wowe ntabwo uzakorwa n'isoni naryamaga nani wari kumfite kwizera kumva ko isaha ni isaha Imana izabikora nahoranaga morali numva ko igihe kizagera Imana ikabikora nayahe masezerano adasanzwe umukozi w'Imana cyane kandi se umunyamasengesho nayahe masezerano adasanzwe Imana yagusangije cyangwa se mu gihe yasengaga cyangwa se asengaga n'abo mwasenganaga nayahe masezerano adasanzwe Imana yakuganirije mu bihe by'umusore cyangwa se mu bihe bizaza akomeye cyane amasezerano mu buzima bwanjye
yakundaga kunsezeranya cyane ko izangirira neza. Yakundaga kunsezeranya ko hari igihe kizagera ubuzima bugahinduka. Kandi n'uyu munsi wa none ibyo mbona haratarasohora, ariko mbona tuva mu bwiza tujya mu bundi. Imana ikintu cy'ambere ishaka ko abantu bihana bayikorera neza, kandi ivuga yuko muri iyi minsi igiye guhemba abantu banambiye ku murimo w'Imana. Icyo ni ikintu cyo mu buryo bw'abantu rusange Imana ikunda kuvuga yuko abantu barimo neza. Iki ni igihe cyo kugira ngo Imana ibagirire neza. Wavuze kuri Joyce Meyer, harakantu ntekereje kandi Joyce Meyer yiri kumuza n'ubuzima bwawe uyu munsi wa none umuntu ugufasha cyangwa se ukunda gukurikirana. Ese mwaba hari undi muntu mukurikirana cyane mu Rwanda, mu gihugu cyawe, yakoze mu Rwanda, mukozi w'Imana wo mu Rwanda ukurikirana cyane kuruta abandi bose? Mfite undi nkurikirana. Yego, nkunda gukurikirana inyigisho za Paul Gitwaza, nazo ndazikunda. Ese nakoze cyane kugira ngo ukoze Imana ni byiza cyane, biranejeje. Ni byiza ko uyu muntu akurikirana inyigisho z'umuntu aba byanze bikunze abamufasha. Ni igiki Gitwaza ajya avuga kimufasha cyane kuruta ikindi? Ikintu ajya avuga kimfasha cyane ni uko akunda kuvuga yuko Imana ihindura ubuzima bw'abantu. Kiramfasha cyane rero nkagihuza n'ubuzima nabayemo, nareba nanjye ubuzima ndimo, nubwo nahozemo nkabona koko Imana igihindura ubuzima. Nibaza ko baracyari kutuganiza kandi kandi n'umusozo. Ndagira ngo nkubaze ikindi ikibazo gisanzwe kirangwa gutyo gusa. Ese mukozi w'Imana cyangwa se Mama Nasia, ndagira ngo nkubaze ikibazo. Ese ni iki uvuga kugenda no kintu bakunda kuvuga ngo kubagarira isezerano? Icyo mvuga? Kubagarira isezerano kuri bagarira. Sinzi niba ujya ubyumva bikoreshwa cyane. Ese ubifata gute? Ubyumva gute? Wabisobanura gute? Icyo bita kubagarira isezerano? Iyo umuntu amubwiye ngo ubagarire isezerano, baba bashatse kumubwira iki? Baba bashatse kumubwira ko agomba gukora iki? Bashatse kumubwira nkurikije uko nabibonye, gusenga no kuba maso, kwirinda gukora ibyaha, kwirinda ukitwararika, kuko isezerano ni nk'igi. Iyo hatabayeho kwirinda no kurisengera ngo uribagarire, hari igihe ushobora gushiduka bitakugendekeye neza. Okay. Ese ngira ikibazo, bidashoboka ko Imana yakwaka ikintu yari yaguteganyirije, bakunda kuza kuba mu mugisha mu nta kuyoba ibyibaza ku mizi. Ese mizi cyane ko tugusha, ese Imana yakwaka ikintu yaguteganyirije? Ntibikunda kubaho kubera ko Imana itabeshye. Yandi magambo uri kumva ko icyo Imana yakubwiye n'ubundi kirasohora, nawe ibyo Imana yamusezeranyije byarasohoye. Uyu munsi arabibona, hari igihe gitegereje byinshi bitaraza, ariko aragize neza n'umutima we ko azabibona kandi azabibona akabinezerwamo ndetse n'urubyaro rwe. N'umugisha cyane kubana nawe, turi kwenda ku musozo. Ikibazo cyane bagihari nshaka kukubaza, abantu uyu munsi bananira icyo wabwira itorero mu buryo bwa rusange, itorero mu buryo bwa rusange umubiri wa Kristo ku isi hose, n'icyo wababwira, n'icyo wabatangariza? Icyo nabatangariza ni uko itorero ry'Imana muri iki gihe riri kugeragezwa cyane. Ni ukuba maso umuntu wese akarinda ubugingo bwe, kuko itorero ntago ari ukuvuga iki, itorero ni wowe nanjye. Itorero icyo naribwira muri iyi minsi ni ukuba maso buri muntu ku giti cye, akabera maso ubugingo bwe. Redativa cyangwa se Mama Nasia, Imana imugisha cyane. Mwakoze cyane, mwige mu gukurikira kandi umunsi ukomeje gukurikirana ibiganiro byacu.
irembo gera TV kugira ngo ubone gukomeza gukurikira ibiganiro byacu bibagiye gukora subscribe niyo mu ikome cyane gutukoreye ko iyo gukurikira subscribe kugira ngo kwishyira ibiganiro byacu bya buri munsi kandi ubere ko nawe ufashe mu buzima bwa buri munsi kandi nawe ugufasha n'ibwirwa by'umunsi kunyuze gushyiraho kugira ngo bibashe kubafasha kandi bigakomeza mu buzima bwabo bwa buri munsi Imana ihe umugisha cyane kandi amahoro ya Yesu akomeza aganze muri mwebwe tuzaba bakunda Imana ihe umugisha urakoze mu manasi ya murakoze bishimiye kubana nawe murakoze Amen.